Reka ngukoze amakuru ku rwego rw'igihugu. Genda ufite isanzure. Uruganda rwa mbere rutunganya urumogi rwatangiye kubakwa. None se FDA izajya idupimira rwa wundi bafashe? Erika. Erika. He. Hari Erika niyo bahaye icyubahiro. Icyubahiro, bagabo. Ah, mbonye ikintu bagaba bagiye gushobora. Ubundi kera ajya atubwira ngo barwana n'amabandi. Icyicaro Ngo kigiye bagire kujya i Musanze. Niho bagiye kurukorera. Ibikorwa byose. Baruhinga he? Numvise hari abavuga ko ruhingwa mu burasirazuba. Uruganda rukajya i Musanze. Musanze, ariko no mu Birunga ngo hazaba hari ururi ankarite. Tuzajya duhura n'ingagi yarurishije imanutse. Ize kureba aho tutaje. Ibabwira iti: "Ariko ko mperuka munsura buri munsi, uyu munsi mukaba mutaje, bite?" Muri Covid yaramanutse. Nta madovize nkifite. Dovize, perezida, muri Covid yaramanutse, ariko byagenze bite?